nakibaza ariko ibintu Jori yabonye ubu koko kidi man nimpomye ko mwagiye mutuze no no we ashobora no kuyaranarije akajya kure cyane kwenza Jori kagira amaso mene bikuta mujye mureka umuntu avuge amaranga mutima yiwe ayasohore igaba bahungu nabo nabantu ikindi natwa misi tubari twiza mwe nago mubona ibuze bavuze ngo misi y'urwanda ariko nese ubundi wagiye kumurega we bitebye guhakanira umuntu ngo ntago bishoboka icyo ntago gihagije hari wagufata ku ngufu se ntawe nawe uramuregera siki umuha bizana n'igiciro runaka umuha zani modo kumuhesha bijyane n'igiciro apana kuguhoraho byose ni ibiki subwo busugi ana yanti ubusugi se urambi bafata nk'ikira aka na bintu by'ubusugi ubundi bureke no kumvanga ikibi nuko atankorera ibyo yatezeranyije icyo nicyo kibazo nawe ubundi kwikorera kuko yase abahungu duhura nawe urabaza ukuntu bangana ikaze kuri 10 to 10 TV turizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro ni Arunabi ubasuhuza tubagezaho inkuru n'ibiganiro byiza tuzi ko mukunda ariko kandi tubashakira abatumirwa batandukanye uyu munsi ndi kumwe n'uyu mukobwa nanjye kuba ngo umwana w'umukobwa umwana w'umukobwa abakobwa banga umuntu wita ngo n'abana akanye ndacyari umwana na ariko umwana ukuze umwana ugenda cyane umwana ntajyana nongeye umukecuru nabonye Chris izi yasohoye indirimbo yitwa ngo inana inana walayi dore nitwe bavugaga nimwe bavugaga inana ntakindi by'abana iby'abana se hari igihe bitakinwe tubundi umuntu utakinye iby'abana yumva abayeho gute nabi biba bimeze bite se ubundi wakine sayini biba bimeze bite ni nk'icyuyuka mu by'abana nta by'abana wakinye cyonzi ni ukujya kwishanya n'abahungu muri sayi tutajyanye n'umuhungu ntaho najya cyangwa kujya gusaya nkabafata nko gukina iby'abana ukaba papa na mama cyangwa ukaba umukozi ukajya ubagwa gituma mama hari ibyo guteka twabuze ukahita ubagwa bari gukina ibyo tuguhaye ikaze ni Jobe amazina nyavuze neza ni neza cyane Jobe makuru y'iminsi amakuru ni meza yes uri umukobwa umeze ute ukunda iki njye n'ubundi nkora kuri YouTube gutyo bisanzwe nanga inyigisho ku bantu bakuru yes nanjye nibera kuri YouTube gutyo gutya nkaba nkorera na hano no kuri channel yitwa Tuganire TV show niyo muri iyi minsi ndiho gukorera ho kuko hariho ibintu byinshi cyane byinshi abanyarwanda baba bakwiye kumenya nibyo turi gukoraho so ngo ngize amatsiko yo kumenya inama z'abantu bakuru ku itente utente hari abantu bakuru ni nk'izihe inama n'abarangiye amacana agiye atandukanye bazikuraho like Jobe TV na Tuganire TV show aho ngaho bari ukuntu nyine basanga ibintu baracikanwe tu yego bintu bikaba umunezero neza cyane ndomba ni fresh sana ubwo abakunda Jobe ndetse na Tuganire TV maze gusanga link hasi muze gusura ibiganiro bya bitandukanye ariko uyu munsi turi kuba ngo tuganire kuri bitandukanye iyo mu ndirimbo bari kuririmba inana muri video abakobwa gakoreshwa bambaye akenshi ibisa nka ibyitwa kari ubusa busa ego nabonye nko mu ndirimbo ya Chris Iza hari ukuntu umukobwa wari urimo yari afite imiriwari hagati y'amaguru ukuntu Chris Iza acamo hagati ehe uzi uko narayireba biriya bintu nk'abakobwa mubyakira gute cyangwa buriya buzima bwo gukora indirimbo kuriya sinzi nimba wowe wenda wowe urajya muri video clip biba bimeze bite njye ntago ndajyayo sinagusubiza ngo bimeze gutya kuko ntago ndajyayo ubyakira ute ngiye hari abakobwa bagenzi bawe abakobwa bagenzi banjye rega buri wese akora icyo yumva ashoboye kandi ashaka yumva nta n'ikibazo kimutwaye ubwo rero nanjye ntago aho ngaho najya kuvunwa n'umutwaro ntikoreye ego kandi nanone mba mbona ntari mu gihe buri wese abona ari gukora ikintu kimubereye kandi ashoboye ubwo bivuze ko utagira limite mu bintu ukora limite buri wese arazigira ariko buri wese nyine agira aho agarukira buriya we hari aho ashobora kuba atarenga
kuvuga ngo miruari ngubicyoya burushaho no gusanga biri yari hagarukira cyangwa naharenga da ntawamenye. Yego. Tumaze iminsi kuri social media hari ibintu bya Miss Rwanda n'ibintu byinshi bitandukanye. Hakano nshaka kukubaza. Umusore yemeye kugira ibyo aguha. Ariko akakwaka happiness. Ko nawe umubiri wawe wamushimisha. Wabikora. Bitewe n'icyemezo ngiye naba nahisemo. Kuri side yanjye. Kuri side yanjye ndamutse ndebye nkabona ibyo bintu ndabishaka. Nabikora. Itse bino katankorera ibyo yatezeranyije. Icyo nico kibazo. Nawe ubundi kubikora. Kuko yase abahungu duhura na urabaza ikintu bangana. Dufite nk'aba ex ushize gutya ku mirongo nishe ni batumariye iki se basi. Nacyo. Akunye nigiye ku mukino cy'agaciro byose ni ibintu birenze. Nk'ubu ngubu umusore akavuga ati cyangwa papura aho ngaho yikundira inana. Akavuga ati jobe uyu munsi cyangwa duhereye none ndagushyira mu buzima bwiza. Guhe apartment turamo mu mujyi wa Kigali. Yes. Guhe kebu witware. Sibyo. Gushakira akazi ufate 1800 ku kwezi. Byumva. Ariko nanjye igihe ngushaki umubiri wawe n'uwanjye bibe hamwe. Aho ngabunje ni. Gute ugomba kunshaka buruko ubishatse. Kumubiri nyine w'ugushatse. Oya. Aho nago byakonda. Ari birangana n'icyo gihe sava. Cyangwa tukemera inshuro bikagira inzira. Kumenyera umbwa unywe no mu byondimo. Azi kujya guhumana utanamwishimiye cyangwa utabishaka kugira ngo ubone icyo ubona. None se umuntu wagwa kepo nagwa umwishimiye tuvugisha ukuri. Ndarega kuguha ikintu kimwe no kugira ibyiyumviro ku muntu ni ibintu bibiri bitandukanye. Ushobora kumubonaho buri kimwe cyose. Ariko wumva bidahura. Niyo kumva ntabwo uri kumwiyumvamo. Nkuko byakabaye bimeze ariko ku iminsi ishira harabanga bavuga ko bigenda biza ibyanze ku munsi wa mbere akigukorera gashya ntago nziko byakunda ahubwo usanga ibyo ngibyamuhaye arenga akajya kubisharinga nabo we yiyumvama none ubuzima akajya bwaryoha kandi ari wahisemo none se umuntu ahitamo rimwe iyo uhisemo aho n'ubundi ujya gusharinga n'ahandi nakuntu umuntu akwicira usiko kwifata ukajya utanga happiness utabishaka. Bibikwica burundu ugasigara wumva nta nibyo ugishaka burundu mu buzima. Nabyo ubigishaka pe. Ko biba bisa nk'aho uri gukoreshwa. None ubonye ibyo wifuzaga mu buzima. Wabagaho udafite. Uko twavuze imodoka ubuzima bwiza ubayeho kubyifuza. Uratembera uko ubishaka. Murajya Gisenyi, mugiye Dubai, mugiye Maldives n'ahandi hatandukanye. Nago uwo uko kwiyumvamo umuntu ko byazagira bikabaho ubundi umuntu uzakundura bibona kwanza mushobora guhura ku munsi wa mbere wa kabiri wa gatatu ko mbitewe n'uko nari kukwitwaraho mbitewe n'uburyo ari kugufata hari umuntu ushaka gukora ibyo byose agusuzugura kubera ibyo agukorera ese wari urukundo rumukunda warukura hehe nawe nyine wajya wumva wapi none se agusabye ko wowe umuha happiness we yifuza ariko yawe nayiteho urumva nyine juste yawe nibyo bintu agiye kuguha sibyo iyo happiness yindi yawe yo nago ikonta uwo muntu inshuro zose yakwifuza igihe cyose yashakira iyo happiness nago amwakira nago namwakira cyangwa namwakira ubwo yamara kugezaho ngera nkamukatira wese yaza mbazi eh ubu kibuza apartment kubera ibyo bintu none se nyine nakomeza kumuha tarama umuha bizana n'igiciro runaka umuhaza n'imodo kumuha bijyana n'igiciro apana kuguhoraho ibyo se ni ibiki akareko yego mu minsi yashize twumva Nyaminga areze umusore bakoranaga ko yamwandikiye message amusaba ko bararana ndetse anamuhamagara amusaba ko masaha akuze ko baryamana Nyaminga ajya kumurega mu nzego zifitiye ububasha wowe umusore nk'uwo nguwo ugutereta ariko uwo mudafitiye santima wakwemera wajya kumurega ariko ugutereta none se ubundi wagiye kumurega we bitebye
guhakanira umuntu ngo ntago bishoboka icyo kintago gihagije haruwa gufata ku ngufu se ntawe nawe uramuregera siki kabantu namwe mugoranye uramuregera iki mubwira ngo ntago bishoboka ushyiraho n'akadomo maze turebe naho kujya mu buyobozi azagukora iki mu buyobozi wowe ukajya kumurega juste wewe nk'umukobwa nyine nibyo nkubwira ijambo ntibishoboka ubwaryo rirahagije urajya musubira mujyana mu buyobozi gukora iki kereka bamfashe ku ngufu cyangwa yamatirije agashaka kubigerageza nibwo navuga ngo ngiye ariko mu gihe umperega abahungu nabo ni abantu ikindi natwa misi tubari twiza mwe ntago mubona ibuze bavuze ngo misi y'u Rwanda ariko ese mama mureba bari abagabo bose batabona nimba nyina mushyizeho inuza wagira ngo mwashyizeho abajaji bafunze amaso n'ukuri Jori se yabwiye Muheto ati uri mwiza. Ibaza ariko ibintu Jori yabonye. Ubu koko kidi man nimpumye uko mwagiye mutuzi. Noneho ashobora no kuyaranarije akajya kure cyane kurenza Jori. Akagira amaso mene ibikuta. Ako n'ubundi ni mwiza none se abizire. Ni mwiza pe. Nyine icyo kintu cyo kuba hari abantu benshi na n'ubu ngubu muri comment zimwe na zimwe bavuga ko bitari bikwiye ko umuhungu ko yaguhamagara gusaba ko mwakwishimana cyangwa ko mwakundana kuko ijambo happiness riri ukwinshi ushaka gushaka ko happiness ngira ngo dukundane umbere inshuti cyangwa tube twaryamana nibyo byose ariko kuba bitabaye ko bitaba ngombwa ko umujyana mu buyobozi niko nawe ubyumva nge ndabona nta mpamvu twese gatura abantu bakuru ese twe ntago badusaba ubuse ko twe ntabo tujyanamo njye mbona wenda akaba bamujyanye mu buyobozi yarakoresheje nka force si byara force inzu umuntu neze nimba yaramwishimiye erega mujye mureka umuntu avuge amarangamutima yiwe ayasohore ikosa nuko wenda yagutuka cyangwa akabikubwira mu buryo atakubashyema akubwira bisa nka wenda gutegeka nimba yaramusabaga yangiza undi kuki atavuze ngo ntibishoboka mpaka ajya kumurega ni ibiki si byo ngibyo ni ibiki kuri umuntu mukuru ngo ari kuvuga ngo hoya oya se ubundi wa yari kugereka hiti wenda no kwinginga bibaho pe ariko iyo ukomeye ku mwanzuro wawe nta kindi bintu bivuze ntacyo nyine kumurega se ayo ntago ari byiza yego ariko maje ku kantu ati Miss Jolly yavuze ko Muheto ari umukobwa mwiza anongeyeho ijambo pe ariko kandi na nyuma yaho yavuze ko habaho abasore b'inyana zimbwa ibintu byaciye igikorwa ku mbuga nkoranyambaga hari abo ujya ubona wemeranya nawe cyangwa hari ukundi kundi ubyumva ibyo bintu ntago biri fe kuko buriya wenda umuntu ajya kuvuga iryo jambo bitewe n'ikintu umuntu yamukoreye twebwe ntago tuzi ibyo bintu byabo hari n'igihe usanga umuntu ari kuvuga ikintu bifite ibintu byinshi cyane byihishe inyuma ubwo rero iyo ugerageje kubyivangamo nawe usanga ahubwo nawe ushobora kubona igitutsi kitakubereye yego wambwiye uti nkora kuri YouTube ndetse ibiganiro birimo inama z'abantu bakuru hari umuntu wari wagira inama umwe se w'umugabo cyangwa w'umusore akifuza ko wamuha happiness barahari cyane rega abagabo ntibakabarenganye nyine ukuntu ubundi imana aremye umubiri wacu biragize ese abahungu nabo bazaze bashyira abakobwa hanze shaba basaba happiness ukuntu bangana akaba ngo iki bibaho ngiye se ko nzisaba sure ahago se rega turi abantu nizo ko nshobora kwishyura mbwira ni ukuri pe none se rega ntitukihagarare generasiyo uko iminsi igenda ishira generasiyo zigenda zihinduka twinjira muri viziyo buri munsi dusigaye tugendana n'ibigezweho ese hari abakobwa ushobora kugusaba happiness wamuhakanira agaciro ingari n'uguhatiriza none se kuki bo batajya kubarega namwe bazabarega oye muri abo uzi abantu bajya hanze ukuntu bangana abagore bubatse yego abagore abakobwa bafite ikofi zabo abakobwa just icyo nzi cyo gusaba baho ugasaba umukobwa kuguteretsa boyfriend nese abashaka iki nabashaka happiness ese ari kumutereta ngo bigende bite na n'urukundo rutagira happiness rubaho rwose ruba rurwiki murabireko so
hari ikibazo nayo mubaje nago nsubije tuse tujya nsubiza unyana urahanyobya ariko bigende byagenze bityo gihe musora gusaba ko happiness nyuma yuko mugiriye inama cyangwa byitwaye muti biriya se nakubwiye ngo igisubizi yari oya nta muntu ushobora kugihindura kandi ni oya nubundi niba umuntu ari mu kazi ke wiza kumuvangira erega bira ni igikorwa gikorana n'abantu babiri buri wese yashimye undi niba umwe atakwishimiye biranagoye iyo umukozi aba yumva Yesu we aba yumva atazi ibintu biri kumubaho aba yumva nyine ntago ari kubifiringa ntari kubikunda niyo murebe urabibona mu maso ntago nyine ntago aba yishimye ariko si mwana nago njyewe yari oya ni oya ntago amatiriza gukora ikintu njye nari kwiyumvamo cyane ashaka reka twese turi abantu bakuru because nuko ashaka kumatiriza wenda aho ngaho nuko twajya muri rib na he hose ako mu gihe umuntu afite uburenganzira bwo kuvuga oya kandi gakurikizwa ibyo birahagije neregana n'impamvu yo gufata abantu ngo tubateze abandi twese twungukira nta mpamvu kuko niba umuntu wese katagiye ngo abishyire ku karubanda ngo avuge ngo iki n'ibizi mba wagiye kubihakana akabihakana ntabwo ari sawa kabisa yego ubwo ushatse kuvuga ko ibyo miss yakoze bitari bikwiye ko bijya ku karubanda kuri side yanjye ntabwo ari byo kuko ndebye neza ijambo uyibwa ryari rihagije ryari rihagije pe none se wese ko yabimusabye rega ako uzi abantu tugiye kwitwirebamo twebwe ubwacu tukagerageza tukicekinga ukuntu tumeze uzasanga gukora amabara arengeje urugero rwayo undi muntu wo uri gucira urubanza muri aka kanya banza wera bavuga atari ku bundi ngende ishyashya ese niba ndi ishyashya ejo bundi cyangwa ejo hashize bwo nakoze iki ejo bundi bwo wenda ejo hazaza ngenzi nzaba mpagaze yego ubanze wicekinge nawe wirebe nabundi ibintu byo guhita ujya gucira urubanza wapi turi ku isi ahanga turi ku isi niga turi ku isi twese ushobora kuvuga ngo nagezeyo mfite ububasha bumeze gutya na gutya nawe ntabwo yari azi ko hari ahagera kandi ntabwo ubutabera nyine ni ubutabera gusa yari ntabwo ari fresh wambwiye uti hari n'abakobwa bak'abahungu happiness uti kandi nanjye njya mbikora bigenda bite ntize ntabwo wabona inigo ukayishimira nuramwaprochinga mukaganira bizima bikarangira mujyanye dahe n'igihe umutahana jobe ari igihe utoza abahungu twatanye kunungana ubwo se yagukora ibyamfura mbi kandi wamutanye ubwo ntabwo waba ucyuye ikirura ubizi neza nkora ibyamfura twese ntabwo tubibakora erega buriya umuntu navuga uruhande rumwe ajya areba n'urundi si byo ntega natwe turabibakora hari abatana n'abakobwa bakanabiba ugasanga bakabaruga bagakora ibiki ibyo byose ni ibintu biza bitateguwe yego ako kanya umuntu aba ari kureba icyo ashaka ibindi byo kugira nabi se ntabitekereza umuntu wayifite yego yes jobe usibye ukora kuri YouTube mu buzima busanzwe kandi kazi ugeze ukora cyangwa ukora yes ngendi no mubyini yego yes nkorera ahantu henshi hatandukanye gwashaka kuzamenya ahansanga bwo yabitubwira fresh tukareba uko twabikora akaza kwireberaho jobe ibyinira basi mu kazi kawe ukora ku bubyinnyi umukoresha wawe cyangwa umukiriya akubonye akakwifuza ubyitwara mute bigenda bite kuko ndabizi ko bibaho urumva nimba ubyinisha wenda ibice by'umubiri ni urugero ntabwo turi bubivuge kandi hari bimwe mu by'abagabo bakunda cyane umugabo akaba yabona akavuga ati dore inana itwika icyo gihe bigenda gute ubyitwara mute hariya rero umuntu aba yagiye ku kazi mu gihe umuntu yagiye ku kazi gusa abantu benshi bagenda ahantu bafite ibintu byinshi bajyanye yego ni nk'uko umuntu ashobora kuvuga ngo agiye gusenga kandi agiye no kwiyibira ugasanga byose ari kubikora icyarimwe akiba kandi agasenga agasoza n'amateraniro agataha ariko njye ahanini kiba kinjyanye njye mba ngiye gukorera amafaranga nkataha ariko ikindi nanone ibintu byo kuvuga ngo uri kwifuza umuntu yes kunyifuza n'uburenganzira bwawe kuri muzima gusa nanone umuntu nahakana ntuzabigire big deal
kuko nawe ntago yese wenda uramukunda uramwemera umwiyumvamo simbizi uko amubonye ariko basigerageza gerageza niba umuntu akubwiye ati oya ntago bishoboka ubaho icyifuzo cye kuko ntago rega ntago turi ihene yego nta nubwo turi inka nta nubwo turi ibiki buri muntu wese abafite amahitamo ku buzima bwe nimba avuze ngo yego ni yego nimba ariho yabimwubahire ahubwo bishaka wenda kugerageza gukora ikintu kirenze kuri ibyo ngibyo kuko mukanyarugiye ushobora gusanga musuzuguranye mukabwirana nabi bitewe wenda na pressure ashaka no kugutera kuko hari abantu ushobora guhakanira ehe akakubwira amagambo mabi atari meza buri kariyeri y'umuntu ahoramo n'ibintu byinshi bitari fresh yego ku byabaye hagati ya Prince Kid na Miss Chuti Divine Muheto niki Prince Kid yari gukora niki Chuti Muheto yari gukora kugira ngo ibazo byabo bikemuke mu bwumvikane hatabayeho ko ibyari kuba cyangwa ibyifuzwa ko byaba bijya ku karubanda kwise danje Prince Kid nakintu umushinja kuko rega n'umugabo ese muzumva ryari bafite amaso rega barabona kandi ubwo bwiza ibaze ko twebwe abakobwa tubona ubwiza bwanyu umuhungu wese none abibona gute wabikuba inshuro igihumbi noneho urikumva Prince Kid ni mwiza I mean nyine kuri yabonye Muheto ari urikumva bo babikuba none inshuro ibihumbi kubivuga rero nje nacyambibara erega twese dukora ibintu bitandukanye kandi duhitamo hari ibintu byinshi twifuza rero umuntu nakubwira ikintu uzamakane cyangwa umwemerera icyo uriya mukobwa nawe yari bukore ni iki ngiki yari guhakana nge ndabona nta mpamvu yo kujya mu buyobozi ni igihe se nyine nayo yari buhakane oya birahagije ese ubu misi we ari kutwereka ni ubuhe ubuhe koko walaye umusaba ngo wajye wadusaba tujye kuri ribu mwagiye mumera neza kandi ubu kambihore kavuge naribi noneho hari ukuntu tuba twarahaye n'abahungu benshi tubishimiye nimba umwe utamwishimiye watuje muhaganire yega tunakatira benshi nk'uko natwe badukatira nabo se ahubwo uha utishimiye ahubwo hari inyungu bakurikiyeho biragoye yaga ibyo bitagubwo bushiti nyambikora simbikunda ntabwo birakubaho umusore utamwishimiye ari kuvuga uti kama mbaya mbaya ndamuha mukuri iki kintu niyo mpamvu buri muntu wese ashobora akora akazi kose akemera kuba yahura na risike runaka gutukwa kubwirwa nawe gufatwa nabi ariko kugira ngo akore byibura akore amafaranga ye abo bose yaga badupropose ibyo bintu suko badahari ahubwo ehe uzi umuntu ugukora utabishaka mana wumva mana yanjye sinzi ukuntu baba bimeze muri iyi si mugahura rimwe kabiri gatatu niyo mpamvu twe duhitamo kujya gukora abe make ari kuyakorera ibasi none ukubivuze ko umuntu ugukora utabishaka cyangwa uzana ibyo biganiro cyangwa izo approach utabishaka kuba wumva bimeze nabi ari byo byabaye kuri Miss Chuti Divine Muheto ibyo akaba yarabisobanuye Naho ndikuvuga umuntu ngo yamusabye atamusaba riguri icyuki. Kandi kuri icyuki se nazi ikosa ryawe pe. Ahiki ibyo nabyo ari bubisobanura ushobora gusanga nari bijye ku ruhande rwe ko nanjye ndabyanga. Yego. Jobe dusoza ubusugi ubwumva ute ubuhakaye gaciro. Subwo ubusugi ana yanjye. Ubusugi se urambi bafata nk'ikira. Aka na bintu by'ubusugi ubundi bureke no kumvanga nta bintu by'ubusugi mu bureke kurya isi n'ubundi anytime umuntu ashobora guca n'ishene da nta wamenya ibintu by'ubusugi se nebe toka ntabwo ibyo nabijyamo sinabitinda ntabwo wajya isi se uri isugi ariko uzi utarajya kuri happiness nta kintu uba kare happiness zaryo nawe uzambwira wabonye happiness uko biri kose Eh, no senje bihakane. Neganzwa happiness imera. Niyo mpamvu no muhungu wacu walaisha. Mbere ya happiness. Na kintu kizujya wibuka mbere yaho. Mbere ya happiness. Nuko nasomanaga. Nkiyambrosa. Ibyo byose biri mu bice bigize happiness. Happiness nkuru tara. Ehe, byari fresh. Kuko ntabwo nari bugumuko. Sibyo byavamo. Tukaba twana twa happiness. Aha. Ikindi kibazo. Kuryama nako abahuje ibitsina.
umukobwa ku mukobwa cyangwa umuhungu ku muhungu ubyumva ute ibyo ngibyo sari ribi eh me gabri wese iyo ugize imana ukabona ugukundira da ibyo ntago nge biba binandeba kuko n'uburenganzira bwa buri kabyo mufatana mu mayeri z'uburenganzira ikosa nuko wafata ku ngufu na ubundi mu gihe umuntu yakwemere ugasanga muhuje ukwemera yego why not hatashya urahareka hagashya ibyo ntiba binande simba nanabyite ko bari ya n'uburenganzira bwabo niba ari n'uburenganzira bwabo cyangwa ari ubushake bwabo cyangwa ari ibyiyumviro byabo nge ntago najya kubyivangamo nakareka abahungu baguhe mu kihe cyane abajya bavuga ko bibaho kwera ko bagize depression mu rukundo cyangwa n'ibindi byinshi bitandukanye ku rwawe ruhande wakwemera ko umukobwa mukundana nibihe wanyuzemo byose wenda haje ikintu kibi simbizi gituma wumva zinutswa abahungu wahamahirwe umukobwa yaterwa nuko mwiyumvamo niki cyatuma se mukunda nyine cyangwa nka mugira ibyiyumviro numva ntabyo mfite iryo nikosa rikomeye ahako nyine hari kunangiye gukumukrashingira niki cyatuma se ntabireka ngo bizamuke cyose nebiki yego yeah kibazo cyanyuma sinzi rimufite ababyeyi ndamufite umwe mama ufashe papa wawe ari guca inyuma mama wawe n'umwana w'umukobwa mungana wakora iki namubaza icyamutenga mbye atahubwo viyambara tunataye ntabwo abibwira mama nabyo namubwira uzabaza ubwo sibyo nibiki ko naba ngiye gusenya se hanyuma batandukana nge ndungukira hehe namaze se viye byatewe n'iki wenda nawe ntago yampisha kuko namusanze mu cyaha ngiye nka namupromisinga yuko nabyo mvuga none se ubizi ko neza uwo mukobwa wenda rwaye sida kandi mama wawe na sida rwaye ugasanga papa yakoreye aho ngaho wabyitwara mute juste wahitamo guceceka ugakibuzima bwa mama we mu kaga cyangwa wavuga n'ubundi rugasenyuka kuko papa yabazanye n'ubundi grenade mu rugo n'ubundi yazarusenya bigacaho byakaci nicyo ngondo iterambere uwo muvye naba adafunga umutwe yacara akajya gufata imiti akiyima umugore we mu gihe runaka igihe cyagera kandi bigacamo neza ariko abafunga umutwe buri ahashya bagatandukana bikagenza ariko atuje ibintu byagenda neza kindi kibazo nicyo cyanyuma gukora ubukwe n'umugabo ukuruta uguha byose ariko utaguha happiness no kubana n'umusore uguha happiness bimwe birenze kugenda mu ijuru rya cyenda sinzi n'imburi z'ijuru rya cyenda ndarizi nigeze kuri bamo ndabyumva sibyo yes byumva na ukumva nyine ari ibintu ngo by'inyoni sinzi kuko rya bivuga ariko uyu munyanyo n'ukuntu simbizi byumva bega uwo musore ko Jewe se kuno nabyo ariko kuva kare sinzi ukuntu yari ibintu byabyumvise subwo ko nkubwire ngo iki utazi utanga pine se tuba tujyanye mu rugo gukora iki yes byose urafite right it's okay nari bi ikindi cya kabiri ntago wabivukanye natwe tuzashaka ibyacu nawe ubundi utabasha kuma happiness nge nabambana nawe nkubaza icyo ubundi wowe niba na happiness ushoboye ekareka ntago byavamo ntihashya ikosa happiness niyo yonyine yatumubana n'umuntu ukumva ni perfect ubasha nawe kuyitanga tagira ngo ngugerageze ubasha gutanga happiness okay dusoza niki kiri kuri mutima bwira abakunzi bawe cyangwa basanga yes iki nshobora kubabwira rero ni iki ngiki buri muntu wese agira ubuzima bw'uko abutwara ushobora kumva ngo ndengeye runaka se ndenganyije runaka njyewe iyo bambajije mvuga on my side ukuntu ibintu njye mbibona ntago mvuga ngo nkurikije ibyo bavuze nkurikije nanjye rega ndifata nanjye nkishyira wenda umuntu ajye yiga basi yige kubanza kujya mu mwanya wundi arebe ibintu byamubayeho yibaza ariwe bibayeho yego ikindi cya kabiri nayibutsaga ko twese tutari abana buri wese azi kwifatira umwanzuro nibyo nababwiraga kandi sinyeka ko guhara bikumuntu cyangwa
kwerekana ko nyine urenze bagusabye apine ntago ari fresh walaye nabwo sibyo ni ibintu birenze zaho mamwara zihaye gusabera ntago ari ibintu ntago ari ibintu birenze gusa none ikintu nababwira umuntu wese wa judginga yego ubwo nafite uko byumva gusa ngi byo ngibyo nta kintu bishobora kunkora ko nange ndi gusubiza uko mbyumva nawe waza bivuga uko byumva burese rgafite ijambo ikindi nanone this online number ndumva nabakunze ndi mushya kuri icano ariko nyine uwanshaka wese ajya nsanga kuri kuri tuganire TV show umva bariho mana yaje bafiteho umunwa bas uzanye kiro kuri tuganire TV show nebe ndi mushya ariko nabonye nari biryanye beramba nabasuzumye nabakunze uko biri Jobe turagushimiye cyane umukobwa mwiza umuntu anyatse nimero yawe nayo muha akoshye mana wabanza ukamenya ikintu nshakira kuko natwe nago tuba dushaka dutesha umutwe cyangwa zantesha umutwe ngiye kumurega nawe uzamuhe ture tugatuma naramamagara ijoro n'amanywa kandi nta kintu kizima ari kumbwira umuntu uri kupanga ibintu by'inyungu twavugana ibintu rero byo kuvuga ngo ibiki byo nago tuba tukibishaka mu buzima bwacu murakoze